Nuko yaje ku ma uraho. Yesu ashimwe. Ntuzi ko wajya kwicara hano, ma? Uri kujya utudusigati buriya tu. Mwana wa, ni ukumbabarira. Ntuzi byagenze, reka ukugurira igisheke. Ndashaka wenda nawe ndikubona. Ntuzi ejo ko unazanye ibiryo ukabyanga, ukaba uri kujya ututunga. Ma, ubaye papa hashize imyaka 2 apfuye, iyo nda wayikuye? Nyine uzi ko isiko yansiganye abana barindwi, subizi rero niyo nda ya munani. Ya munani si gute? Njye ntabwo nyumva inda ya munani. Yageze ayijamo. Gute se? Ryari insina? Nyine. No. Nyine mva nkubwire. Gute? Mama, unakomeje kwifata nabi, ariko mama nzamugira ute ko yakomeje kumbabaza kenshi? Ariko mama, iyo nda wayikuye he ya munani? Iyo nda ya munani wayikuye ko ari abana barindwi koko? Ariko mana, mama. Wa mugabo w'inshuti ya yaswa we yansigiye, hari igihe cyageze turakundana. Rero niba ariko None byagenze. Se muri abana murakundana gute? Izo nkundo z'abakuru zimeze zite? Rero reka nshobore ndugusigemo, niba ari byo utangiye. Noneho ubwo ufite abandi babyeyi, kandi umenye ko natwo yapfuye. Ko nshobora nje kwa nyogokuru bisa nabi, nshobora sigara wenyine, ndagiye. Ni ukuri inyanya zarahenze. Umva, ubu ibase y'inyanya ni 4000. Ubwo uri kubona ntekereje aho ngaho amafaranga nayabona. Murakoze, mwiriwe. Yego, ushaka igitunguru, ushaka icyagare? Mwiriwe. Mwiriweho. Mwiriwe kiriya. Igitoki iki ngiki nsigaje ni 2000. Aho 500 ni makeya, kandi urabona nagikase neza, hasi kirahari, hejuru kirahari. Ni ukuri 2000 arabikwiye. Murakoze. Ku mpande uyu munsi nacuruje. Uza pe. Mwiriwe mbere muke. Mwiriweho. Muraho, muraho. Mwiriwe. Ko utaboneka muri kino siporo, waragiye? Maze iminsi ndi gucuruza, nagize amahirwe mbona umuntu aranguriza. Njye ndi kubara ngo ndebe ayo maze gucuruza. Ndeba uzane buriya munzani dupimeho, hanyuma ndebe ko nagira. Ifu y'uburo? Y'uburo. Niyo angahe? Iya bine, 4000. Kanza nyikuzanire. Wazanye icyo uratwaramo? Nta kibazo, ndashyira no mu mifuka. Shikira n'ako karaho hirya, dore unzanire utwo two ndi kureba, ariko jura areba nk'aho hirya kugira ngo uzane ibintu ndi guhita. Ndakuzanira ibyiza. Yako jura agira neza, urebe twose utuzane. Ngaho rero, wa mukiriya agiye he? Kanya yarantumye ifu y'uburo, none si kandi agiye he? Murakoze Imana. Abakiriya babona nabo n'indi manga. Bite mere? Ni byiza. Bite cyane. Ni byiza. Mbese. Mwakwicara. Dushaka utunyanya twe, ntabyo kwicara. Inyanya ni zangahe? Za desi. Ni za desi ushaka? Ngarure. Za desi, za desi ni izi ngizi. Tuje kuvunjisha cyangwa nishyura batari bazana ayo bavunjije ngo bagaruke. Uja kuvunjisha yawe uzungarure. Anja kuvunjisha. Indangaza umwana w'umugore abwirirwa ntabwo ararasha. Mana ya, mana yiga, mana. Barutarwanye baragwirukankanye, nari ngiye kuvunjisha. Muraho nyogokuru. Muraho mwana. Ego. Mwana wawe uraho. Ego. Imana ishimwe. Ego. Uraho mwana wawe. Ego. Urakomeye. Ego. Icara mwana wawe. Wigira tuno twenda twawe. Kureze mwana. Oya mwana wawe. Oya. Atubike. Mwana wanjye sirayicwa. Mwana wanje ubayike, ariko mwana wanje ubayike, ubayike, mwana wanje ubayike, ubayike, mwana wanje, mwana wambwira mwana wawe, mwana wanje Mama yambwiye ko afite iyindi nda ya mwana wanje, mwana wanje, mwana wanje birakureye, niyo mpamvu wabaye gutya, mwana, mama, abakobwa bako mwana ayo abana banje bagiye gupfa noneho kandi papa yarapfuye nyogokuru nsobanurira iyo nda yaba yayikuye imyaka 2 ishize. Mwiriwe mwiriwe. Komera komera kigiye. Mwiriwe bosi. Yego. Amakuru ni meza. Muraho madamu. Mwiriwe. Umva rero madamu kanza nkubwire. Umva. Tariki 15 ntizahombye kuba sejo. Sejo hashize. Umva rero shira ngaha udufaranga twanje. Nubundi. Oya nubundi biki? Oya njewe narakubwiye ngo umbwire ibiki ngo mbwira numve. Mbese nawe uri kubyumva. Naragiye ndacuruza ko. Noneho ntangiye kunguka n'abana bari kujya ibisambo biraza biranyiba. Nta nubwo namenye iyo byanyuze nabyirukanseho ndabibura nari ndi kurenga amakara ngiye gushaka utundi tuntu mu nzu ifu y'uburo igisambo gihita kiza kiriruka. Oya umva reka nze nkubwire. Umva oya nyura aha ngaha rwose. Umva ime kigingi. Ime. Ime washa. Wambabarira ikibamfasha aho ngaho nkwereke. Ikibamfasha. Wambabarira. Umva mbabarira amafaranga yanje aboneke. Ikibamfasha. Ni ukuri narayabuze pe. Nakimenye ikibamfasha. Umva nyura aha ngaha. Nayamagana niyo nakubwiye niyo twarari. Mbabarira nyura aha ngaha. Ni ukuri pe. Urumva? Wambabarira. Naguhaye iminsi 2. Umva mada iminsi 2. Rero mwana wanje numvishije inguru. Numvishije inguru w'amarima gwawe so yasize. Ko bagiye kuwuteza. None mwana wanje hari udufaranga nari mfite hano. Wa murima wanje ariko mwana ibibazo nzabiruhuka ryari ko mfite amafaranga nyogoko uzabivamo koko nzabivamo mwana wanje aga amafaranga 500 200 nyogoko ubara neza 5 uyajane wa mukuru w'itorero utuye hariya niwe wamugujije noneho utumuhereze noneho turebe ko ako karima kawe kabaho urumva mwana we nyogoko ntabwo ndakudehera ndagenda ndagerayo utugezeyo utu dufaranga dore ni twinshi ariko amenzi ari 5 ndagerayo ndagerayo niko kazagufasha ntakiriho mwana we ndagerayo wihute. Kanje kureba ga masaka ganje ari mwagura murima gwa ruguru rero ko nazishura wa mukuru w'itorero Matayo nibuka karima ku mwana wanje kazasigara. Data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe mwana wanje ubwami bwawe buze. Kandi icyo ushaka kibeho mu isi nk'uko kibaho mu ijuru. Mwana wanjye, Duhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Mwana wanjye, urambeshye. Bityo amakuru, urakomeye? Uyu mukono se wawakira? Yego. Andi makuru? Ni meza. Uturutse ese? Turutse mu rugo nyine. Ko nagushakaga se? Nshaka se uranzi? Akura bibona yuko ranje nza nawe wakubise ijisho ngaba hari aho nigeze kukubona. Uranyibwira buriya. None si ko ndi kubona amasaka ari kunyeganyega, urasi wa mwana ndi kure, masaka si ibya ni ibiki? Akandegere ndebe ibyo ari byo. Abasore b'ubu nyogokuru yarabambwiye rwose mana, ntabwo icyo cyaha nakigwa. Ihangane kabisa, Wambwiye ko ni ugiye ukuri. kumbwira Bibiliya. Ihangane, Iyo ni n'ubundi Bibiliya ugiye kumbwira, nyogokuru arabambwiye. Yemwe yemwe, garuka garuka, ye gakobwa ko ai gakobwa gakobwa, mwana wanjye, urareba akazi kakantu natumye wa mwana wanjye, ko ndi kubona si ibi two ndi kubona ari iby'abasore. Muraho madamu? Oh, muraho neza, Yesu ashimwe. Narinje kugupfukamira. Umva, Ni ukuri madame. narayabuze, narinje kugupfukamira. Oh, Kubabarira. umva madamu, madamu, haguruka haguruka. Narayabuze. Haguruka, umva rwose nkubwire, umwuka yaransanze. Umva, ni ukuri kose pe, umva narakubabariye pe, bikuye ku mutima. Amen. Umva Kigingi, rero Kigingi. Naje patro. Naje. Umva rero. Yego. Ubu ugiye kujyana n'uwo mudamu hariya kuri butike. Yego. Ngiye kuguhereza 35,000. Yego. We aratoranyamo ibyo yakumva akeneye, byagenda agaburira abana be. Yego. Umva rero madamu, ikindi, ubu ngiye kukwandikira sheke uzakuraho udufaranga uzagura kandi karima kuko ungana kaka niko ku rugo rwawe. We, amena amena, ku Mana mu ijuru hari ibisubizo. Nzagahanda ako gapapuro. Uzakajana kuri banki, nukagezaho ubwo buriya ngiye kugusinyira nsinyishiyo n'amafaranga. Kuri SACCO? Ni kuri Populaire. Aratoranyamo ibyo yumva ashaka. Ntibagirwa kawunga. Mu ijuru hari ibisubizo pe. Nibyo rwose. Data wa twese uri mu ijuru, Mwana wanjye, ndakumva. izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye ab'imyenda imyenda yacu, ntuduhane mu bitwosha, ahubwo udukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose, amena. Ndamubwira buri kikoko, ariko Mana, ndamubwira ngo iki? Ku Mana, uriya musore yanshukishije irindazi. Ariko Mana, nyogokuru ndamuhemukiye kuko yarangwanyeho. Ariko Mana we. Ariko mana, ubu barambesha ngo yagezeyo, barambesha ngo yagezeyo na twa dufaranga. Aya bakobwa babona ntababona koko, barambesha ngo yagezeyo kandi aho atagezeyo, ariko ndaruha. Mama wiriwe. Ati kumbwira mwana. Mwe mu masaka? Sanze ameze gate. Nzanze neza buhoro ariko narushe mwana. Nayica. Reka nicare mwana. Niko wagakobwa. Niko wagashano. Kagashano. Kagashano ngo ko nsigaranye ko. Urihera. Niko wagezeyo nagutumye. Nageze. Wagezeyo nuko. Nagezeyo. Wageze ngo cyo mbwire cyo mbwire. Ngo wagezeyo. Nayo wa mukuru. Wageze wageze. Nagezeyo. Nagezeyo. Wagezeyo mwana. Nagezeyo. Bandebera. Ibi nza numva ngo ni iby'abasore simbizi niba niba ari iki mwana wa ibi ni ibiki mwana wa bakobwa bakowe koko bakobwa babyeyi babyaye abana babo mujye murabasabira uyu mwana mu masaka mwana wa mu masaka mu masaka mu masaka mu masaka kubyara kwa buno abakobwa bakowe no kumanirwa.